kandi sinifuza ko umuntu azagenda kundirira cyangwa rire François Mutemungu byamubayeho atarigeze ahaguka mbere y'igihe ngafatanye nawe afatanye nanjye afatanye n'abandi bose nka bakarasira cyangwa ba Rusesa bagina turimo kubona barara muri prison cyangwa ba Diamond ugasanga uhugugiye kurira umuntu byarangiye kuki abanyarwanda tutakakoze ngo dukorere hamwe ibibaho bitubeho abasigare ariko impinduka nyine bazigezeho byibuze dukorere abana bacu cyangwa abuzukuru bacu cyangwa abuzukuruza tubakorere kuko ntekereza ko ubuzima turimo bitewe n'ino leta iriho ntabwo waburaga umwana wawe kuzabubamo cyangwa umwuzukuru wawe cyangwa umwuzukuruza ntiwabumuraga igihe kirageze nk'abanyarwanda kugira ngo dufungure amaso kuduhungeta babyibagirwe baduhungeta baturusha amaboko se baturusha ibitekerezo se izo ntwaro bakangisha abanyarwanda mumenye ko uruganda ruzikora rutarangiye hakenewe ubumwe bwacu bwonyine ubumwe bwacu ubu natwe tukabahungeta radio y'ubumwe uyu munsi turi ku wa mbere itariki 28 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka ni 2021 tukaba twinjiye muri studio za radio y'ubumwe turi kumwe n'umutumirwa Eric Yamani. Eric Yamani wasuhuza abakunzi ba radio y'ubumwe n'abanyarwanda bose muri rusange. Urakoze cyane muvandimwe munyamakuru François Mutemungu, mbaye nkushimiye kubw'akanya nkakubashe kuma no kubw'ubutumire wampaye, kandi ntibagiwe na mugenzi wacu uri ku buhanga bw'ibyuma ku muyoboro wa radio ubumwe, kandi nsuhuza abanyarwanda aho bari hose mu mpande z'isi n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa barwumva aho bari hose, ndabashuza kandi mbashimira. Murakoze cyane Eric Yamani. Nkuko bisanzwe rero iki kiganiro mukaba mugiye mwagiteguye kandi mugiye kugezwaho nanjye François Mutemungu mfatanyije n'abatekinisiye ku buhanga bw'ibyuma. Abanyarwandakazi, uyu munsi tukaba tuje gusesengura amwe mu makuru yatambutse n'iki cyumweru turangije, aho dufite inkuru ya mbere turabanza kuvuga ni
ikijyanye n'inkuru yatambutse mu kinyamakuru cyo muri Amerika icyo bita The Wall Street Journal aricyo bita WSJ ni kinyamakuru cyanditse kivuga kuri Rusesa bagina ifungwa ryiwe n'uburyo yabujijwe uburenganzira kikaba cyaranditse gisaba Biden ko agomba gufata agomba gushyira igitutu kuri Kagame na Leta y'u Rwanda ku kibazo cya Rusesa bagina nk'uko bisanzwe rero abantu ba Kigali banyujije muri wa muzindaro w'igihe .com kugikorera mu rugwiro igihe kivuzwe burya tuba tubizi ko ari Kagame uvuga cyangwa abo mu gatsiko bavuga kuko kinyamakuru igihe .com gikorera mu rugwiro cyaranditse rero si ugusarakira sizora aho cyatangiye kuvuga ngo ibinyamakuru ngo byinshi byo muri Western country ngo bifite ngo ubushishozi buke ngo n'umunyamwuga buke kuko byaje bikurikirana n'ikindi kinyamakuru nacyo cyari cyanditse kuri Rusesa bagina ubwo cyandikaga ku kuri dosiye ya Rusesa bagina nacyo gisaba Leta ya Amerika kugira ikikora mu maguru mashya ikinyamakuru nacyo akaba ari icyo bita The New York Times bidatinze twaje no kubona umukobwa Rusesa bagina ubwo yari kuri CNN asobanura ikibazo cyifatwa n'ifungwa n'ishimutwa rya papa wiwe Paul Rusesa bagina akaba ari ikintu mu gatsiko babonye kikabatera isereri aho babonye umukobwa Rusesa bagina ahabwa iminota igera ku 10 kuri CNN arimo asobanura kiriya kibazo wabona ko mu gatsiko rero mu byukuri barimo barivuruguta mu byondo kukurumva kubona bucya mu gitondo ku kinyamakuru international nka The New York Times bwacya kabiri ukabona CNN televiziyo mpuzamahanga ya CNN ukabona ihaye umukobwa Rusesa bagina kugira ngo asobanure ku byishimutwa rya Paul Rusesa bagina mu gihe cy'iminota 10 noneho tukaba twabonye n'iki kinyamakuru noneho cya The Wall Street Journal aricyo The WSG cyandikiye uwo bita Perezida Biden wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kimusaba ko agomba gushyiraho noneho igitutu kuri Paul Kagame na guverinoma yiwe kugira ngo bakemure iki kibazo ari kuze Paul Rusesa bagina urabona ko rero ni ikibazo kimwe kigenda gifata indi ntera mu buryo bwa diplomasi nubwo mu gatsiko usanga banyujije mu muzindaro w'igihe bavuga ibintu ngo ibyo banyamakuru ngo nta bushishozi ngo nta bunyamwuga ariko twebwe nk'abantu babirebera tuye nk'abantu babirebera hafi dusanga hari icyo biba bivuze kubona ibinyamakuru nk'ibyo bikomeye byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi biri hafi ya White House nshatse kuvuga ko ari ibinyamakuru babikurana hafi cyangwa bikurikirana hafi politike ya Amerika mu birebana n'ububanyi n'amahanga kenshi na kenshi kubona rero mu gihe kitarengeje ibyumweru bibiri tubonye ibinyamakuru bijya kugera kuri bitatu birimo na CNN ni ikintu gikomeye cyane byerekana ko byayo byose abanyamerika nabo baticaye barimo gukurikirana iriya dosiye ya Paul Rusesa bagira nubwo tubona ko abo muri Kigali bo babigize nk'aho ari ikintu gitoya ariko wareba nibiba bitambuka mu Bwongereza cyangwa mu Bubiligi ukabona ko idosiye ya Paul Rusesa bagina ni dosiye itoroheye mu gatsiko cyambu cy'umuntu bita professeur Kambanda bagifata Paul Rusesa bagina bavuga ati Kagame afashe ikijumba gishyushye mu ntoki ntago azakimira ariko urabona yuko nkuko twaye inzira yo kunyura muri voie diplomatique mu nzira ya diplomasi nubwo mu bari abo mu gihe ariko kagatsiko kaba kavugiramo baba basa n'abategura abaturage biba bigiye gusohoka ariko mu by'ukuri biragaragara ko Biden bamukomeje nawe ku mwota igitutu ngo agire icyo akora ku kibazo cya Paul Rusesa bagina none wowe amani ibi bintu urimo kubona aho ibi binyamakuru bivuga ari kwijyana mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika dushyizemo na CNN barimo basa n'abota igitutu Biden Perezida Biden ngo agire icyo akora ashyireho ingufu yote igitutu Kagame n'agatsiko ngo bakemure iki kibazo cya Paul Rusesa bagina bikaba bigaragara ko bizagenda kose nk'uko b'abasenateri n'abadepite bandikiye Kagame bamubwira bati dusanzwe dukorana
yo hari abanyabyaha ushaka hano hari inzira yinyuramo tukabaguha ariko ibi wakoze niba utabikemuye ugomba no kwitegura kuzirengera ingaruka zabyo ariko mu byukuri ukabona ko uriya mugabo wa Kigali we nkuko musanzwe mumuzi yemera ashobora kwemera agashinja girashira asa n'ugumije kwihagararaho ariko nta yewe ko yakoze ishyano ajya gushimuta akoresheje indege ye muri za zindi yajyanye muri Gainjet akaba ari USM yashimuse poste twagina ikicyo akaba ari cyaha gikomeye cyane kuko nkuko musanzwe mubizi mwana yibonye ubwo uriya ministre w'ubutabera ariwe Johnson Businge yararimo bamuha coaching cyangwa bamutraininga uburyo cyuko bamushimuse bari baragiye gukodesha cyangwa bishyuye ikampani imwe yo mu Bwongereza yamwigishaga ngo uburyo azavuga ku kibazo cyose bagina ariko baza kugira ibyago video bakoreyeho iranyerera igwa mu maboko ya Al Jazeera twese tubibona arimo yemera ko bamushimuse n'indege ariwe bayishyuye bigaragara ko rero iki kibazo cyose bagira n'ikibazo gikomeye cyane kurusha uko abantu babitekereza kiretse hari wenda birengagiza ariko niba bigezaho noneho batangiye kwandikira Biden ngo nagira icyo akora kuri Leta y'u Rwanda ku kibazo cya poste bagina wowe iki kintu nakibona gute vandimwe ku bw'ikibazo cya Rusesabagina ni ikibazo kigaragara buri muntu wari wese ucisha mukuri akabona uko ibintu biba bigenda cyangwa aho ibintu biba bigana kuko mu by'ukuri turabizi neza ko Rusesabagina yashimuswe agashimutswa nabo ngiye nakwita ko ari abagizi ba nabi nubwo bavuga ngo bayifite igihugu bayoboye nacyo ntekereza ko bakiyoboye mu rwego ruhabanyije n'amategeko agenga hari umuntu cyangwa ikiremwa cya muntu ikiremwa muntu bitewe n'uburyo kibayoboyemo abantu cyangwa se bitewe n'amategeko bafite uko yubatse ariko akaba adashyirwa mu bikorwa niyo mpamvu mvuga ko buri kintu cyose gisa nkaho cyashi mu gihugu cy'u Rwanda kisa nkaho kiba cyarashimuzwe yaba amategeko yarashimuzwe yaba iki byose byose babikoreye nka kudeta muri make kandi byakagombye kuba bikora impamvu ibyo bintu mbivuze wenda reka mbisobanure mu buryo bwimbitse nuko icya mbere igihugu cy'u Rwanda gushimuta umuntu bazi ko ari nka kwa kundi ngo kwisumbukuruza aho utakagombye kuba ukora ugashaka kuhakora ushimuta Rusesabagina ntekereza ko igihugu cy'u Rwanda kubana n'ubu kihagararaho kikaba cyanga kuba kimusubiza Amerika kuba yasura muri Amerika ni bya bindi byo kuba yumaze gukora amakosa ukarenza urugero kwigarura bikanga utangira gukora ibintu uhubutse nibyo birimo kubaho mu gihugu cy'u Rwanda kuko gufata Rusesabagina koko uriya ni umuntu ufatwa nk'intwari mu rwego rw'isi ntagari wa muntu wafata mu buryo bwose wishaki kuko niyo wamushaka mu buryo bwawe bwose aba ari umuntu ufite adresi zuzuye ushobora kumubona ari ibintu nawe ushaka ko bica mu mategeko nyayo bari kumubona byaciye mu mategeko aho kuko babonye ko itegeko ye ryose bakoresha ryazabagonga cyangwa ryabatsinda biyemeje gufata umwanzuro wo kumwiba cyangwa kumushimuta bazi ko nta ngaruka bizamujyaho kuko ni nka bya bintu baba akamenyero bagize ko gushimuta abantu ko bishakiye bakona abantu bose baruca bakarumira cyangwa bikarangiriraho bumva ko ari ibintu bisanzwe ni bya bindi ngo when deal is good think twice kuri bo babonye gufata Rusesabagina mu byo bamufashemo yari deal yoroshye cyane mu byo bamugejeje mu Rwanda ariko kuri ubu ngubu byabahereye nk'ihurizo badafitiye igisubizo kuko nabo ntekereza ko yaba ari nk'abantu bashyira mu gaciro cyangwa ari babantu bafite umutima nama ushobora kuba wakwiga bakavuga ati koko hano twarakosheje ubwo twakosheje reka dusubize ibintu mu buryo reka dusubize Rusesabagina mu gihugu cye
cyangwa mu gihugu cy'Amerika nubwo ari ikimwaro ariko nta udaseba ahubwo guseba ugagomeza ugaseba igihe cyose nicyo kibi naho guseba rimwe ukigarura mu makosa wakoze ibyo nta kibazo kiba kirimo noneho bo ku giti cyabo bitewe n'amakosa wagomeje gukora no kwihagararaho cyane byarenze urugero bituma wa mutima nama wabo ntawo bagifite kuko basigaye bayobora ko bumva ko napfa nakira nta kibazo reka mbikore niyo bamfatiye imyanzuro imeze gute njyewe kuri njye nkwenda nka nk'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda cyangwa nk'ubuyobozi nk'ira system hari hagati ko ntacyo tukiramira ibyo twakoze twarabikoze ibyo dufite turabifite nihagira ibyo badukuriraho wenda by'ibiki nyine tuzabaho mu gihugu cyacu nk'ibyihebe nta kindi kuko nta uzadutera mu gihugu cyacu tuzitegura uwari wese uzadutera tuzarwane tuzapfenda turwana kuko ntacyo tukiramira nta naho dufite twaba twanahungira ari nabyo ubona bino binyamakuru kuba ngo birimo kubandikaho kuko kuri njye ntekereza ko byari byaratinze kubandikaho kuko bino bihugu by'i Burayi cyangwa bihugu byo muri Western bisa nkaho byari byarafunze amaso byaragiye bibererekera ubuyobozi ubutegetsi bw'u Rwanda bubakingira ikibabo ariko nabo bamaze kubona ko ari bya bindi by'akamenyero bamenyeye cyane bakaba barengeje mu rwego rwerekana ko isi igomeje kuyoborwa uko u Rwanda rurimo kuyobora ibihugu byose kamera uko bakabona ko nta garuriro bazagira ubungubu bakaba aribwo batangiye gufungura nabo amaso bavuga ati yewe ntituzagira icyo tugarura vuba vuba ibindi bihugu bikigiraho iby'u Rwanda no gukora isi izaba igiye kurangira ibintu bizaba bimaze kumera nabi niyo mpamvu ubona noneho basa nkaho bacanye igitutu kuri leta y'u Rwanda kubereka ko ibyo barimo gukora atari ibyo kandi noneho biriya imizindaro ya Kigali ibikora turabizi nyine ntibabura kuvuga kuko kuvuga nibyo bashoboye kuvuga kubeshya ibinyoma byo barabizi kuko buri kintu kiba cyaraguhaye ubutegetsi cyangwa cyarakwicaje ku ntebe ugomba guharanira igihe cyose guhora ukirinze kuko bazi ko ikinyuma cyahishaje ku ntebe nacyo bahora barishije igihe cyose kuko ntekereza ko tugiye kureba koko mu kuri ubutegetsi cyangwa ubuyobozi burayiyoha kandi noneho uriya muntu uri ku buyobozi cyangwa uyoboye kari agatsiko ni umuntu waryohewe nabwo kandi nawe abasha kumenya strategi uburyo bwo kurinda ubuyobozi ariwo kugira batabumukuraho ariyo mpamvu agerageza inzira zose kwica kunyaga kwiba no gushimuta ibyo byose yabikoze wa muturage uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa wa muturage uteganya kuba yamurwanya aba yamubitse mu bwoba ako noneho bibaye byiza aho bitangiye kubera byiza cyangwa kubera uburyohe ku bantu bazi ukuri nuko byibuze n'ababandi batagiraga icyo bavuga kandi babona ukuri batangiye kwerekana ko barambiwe ibyo barimo gukora iby'ubutegetsi cyangwa agatsiko karimo gukora mu Rwanda birambiranye ntekereza ko iyo abantu bajya gupinga bino binyamakuru biba byanditse bisaba ko rusisagina yawe kurwa abandi bakihandagaza nk'igihe kigatangira gupinga cyangwa kunenga ntekereza ko bano ni abanyamakuru cyangwa n'abanditsi babigize umwuga kandi bakora ikintu Eric ntaguciye mu ijambo iki kinyamakuru The Wall Street Journal cyagiye kure cyane kuko titre cyangwa umutwe wacyo waravuga ngo kuva muri Hotel Rwanda ujya mu ibagiro mu Rwanda iyi ni titre iremereye cyane ni titre iremereye cyane bakoresheje ngo kuva muri Hotel Rwanda ujya mu ibagiro mu Rwanda iki ni ikintu gikomeye cyerekana ko nabo barerekana ko nari amagereza yo
zikubamo iterubuzo ry'ubwoko bwose butandukanye ari yica bwonko ari yica mubiri ibyo byose turabizi ko hari ababikora no kwica barano bica kuko twagira imana abone faso ntabwo kugeza no munsi tuzanaherereye ibintu urabona ko bakoresheje amagambo akomeye cyane Eric nekereza ko amagambo bakoresheje ariyo yarakwiye gukoreshwa nko ku bantu baba barakoze iperereza ryimbitse kuko natwe nk'abanyarwanda tuzi ko gereza z'u Rwanda ari ibagiro ibyo nta wabishidikanyaho kuko impamvu nta wakagombwa kubishidikanyaho twareba duhereye kuri Kizito Mihigo ubwo yari ari muri gereza avuyemo bataramwivugana yabashije kuvuga ibiberamo uko abantu ushobora kujya muri muzima nta burwayi bwa sida ufite wava ukazo ufite sida none ntabagiro rirutuko kuko umuntu uburi muzima ukavayo uri umurwayi wa sida kandi aribo bayiguteye none hari ibagiro rirenze ibagiro si ukubaga umuntu ngo umubagishe icyuma ariko no gutera umuntu indwara uzi ko iyo ari indwara azabana nayo ikagera ikamwica ntatandukaniro yo kwitwa ko ari ibagiro zagereza uwavuga ko ari ibagiro ukajyaho ukamuhakanya ahubwo wowe waba uri umunyabyaha kuko n'u Rwanda rurabizi neza n'abayobozi bariho barabizi neza yewe agatsiko naho karabizi neza ko igihugu cy'u Rwanda amagereza yose ari ibagiro kuko nibyo tuvuga wenda mu minsi yashize numvishe Perezida Padiri Ndahimana avuga wa guverinoma ikorera mu buhungiro abo kuvuga ngo uyu munyarwanda ajya avuga icyamubayeho cyangwa uwo yabuzuwe ariko se koko tuvugisha ukuri buri munyarwanda agiye agahagarara akavugisha ukuri hari umunyarwanda wasanga utarabuze umuntu kuri leta ya FPR biragoye kuba wamubura utaramubuze n'utaramufite ariko wari bafite abantu babuze ababo pe none rero ibyo byose kuba abantu baragiye babura na n'ubu bakaba bataboneka n'iryabagiro nyine icyo kinyamakuru cyanditse ntekereza ko igihe kinyamakuru cyashishoje kigakora bagakora investigation ihagije iperereza rihagije bakona ko nta rindi zina cyangwa nta wundi mutwe baha ibyo bari basohoye kuba bageza ku bantu cyangwa ku baturage cyangwa ku gihugu cyangwa kugombwa kubyumva tekereza ko iyo mvugo bakoresheje ariyo mvugo nyayo n'umunyarwanda wese yakagombye kuba nayikoresha kuri leta ya FPR ikindi navuga nitujya tubona ibinyamakuru nka biriya byandika si ukuvuga ngo byanditse uko byashatse kwandika cyangwa byishyuwe hoya byanditse kuko baba bafite amakuru ahagije bakoze buri kimwe cyose cyatuma ibinyamakuru byabo bidaseba umunsi umwe mu gihe basohoye inkuru itari yo cyangwa inkuru batakozeho ubusesenguzi cyangwa ubucukumbuzi bwuzuye ariko burya Eric ukiri aho ngaho wari ukomoje ku kantu kubona nka televiziyo mpuzamahanga CNN yemera igatanga iminota 10 kugira ngo umukobwa Rusesabagina asobanurire Abanyamerika ndetse n'isi nzima ku karengane cyangwa ishimutwa rya Paul Rusesabagina kiriya ni ikintu gikomeye kuko ari ama televiziyo akunze kubajyana na politike ari politiko motivated ku buryo badapfa guha umuntu platform ngo pfe kugira ibyo avugiraho ko nabaratanze minota igera ku 10 byerekana ko bashatse kugira ikibazo cya Rusesabagina kimenyekane ku isi yose ubundi biya ni ibintu binahenze cyane kuri CNN kugira ngo ubone n'amasegonda nka 5 batambutse izina ryawe ni ikintu kiba gikomeye ariko kubona baratanze platform minota igera ku 10 uriya mukobwa Karine Kanimba agashobora gusobanura ibyishimutwa n'uburyo papa we afashwemo ariwe pose Sabagina kiriya kintu nakibonye nk'ikintu gikomeye nk'inkota cyangwa icumu rityaye bateye mu bavurwa FPR kubera yuko
nakagama bayifuza kuba yaba kuri CNN kuriya ibyo byo turabizi bajyaga batanga amafaranga mu bintu binyamakuru bikomeye ukabona ko atakibibona batakibibona bimwe byo kubasherishinga ntabyo bakibona kubona rero Karine Kanimba abone iminota 10 kuri CNN akasobanurira abanyamerika ndetse n'isi yose ikibazo cyose cy'abagina ndakeka ko mu buryo bwa diplomasi ni ikintu gikomeye niyo mpamvu ubona mu gatsiko banyuriye mu gihe .com baba barimo bayobyuburari bajijisha rubanda ngo batamenye ibirimo bitambuka ariko mu by'ukuri twe turabizi ko ntabwo ari ibintu bipfa kuza gutya ntabwo ari by coincidence bira ibintu biba byabaye haba hari n'ibindi bibiri inyuma kandi bikomeye Eric ya ntekereza ko televiziyo nk'iriya kuguha umwanya ungana nka kuriya ntekereza ko ari message ikomeye abantu batagombye kuba bakinisha iba yatanze kuko hari igihe ibintu bigiye tutabifata kimwe nk'abantu cyangwa ngo tubyumve kimwe ariko kuko ni nabyo ntabwo abantu twese turi kibona ngo dutekereza kimwe niyo mpamvu ubona buriya butegetsi bwiyemeje guhungeta abantu bitewe n'iki no kuba barabonye ko abantu nta bumwe bafite inzira bakoresha bamaze ari ukubahungeta kugira batazigira n'umunsi n'umwe batekereza ko bakwishyira hamwe ariko kuba byibuze iriya televiziyo nka CNN yarabashe guha umwanya uriya mukobwa ungana kuriya mu by'ukuri tutagiye guca inyuma ibintu ngo ibiki n'ibiki iriya ni message ikomeye bicare babizi kandi ntekereza ko ari naho iriya message kugira ngo bayicisheho hariya ari nk'ubutumwa bwuzuye babahaga bababwira ati ibi tumuha umwanya wo kuvugiraho bino dutegereje ko hari ikiba kugira ngo noneho duhe n'abandi kuvugiraho umwanya bavuga ko leta yanyu yahirimye yarangiye iriya niyo nzira ya mbere batanze babahayeho mesaje batanga kuri leta y'u Rwanda kumva ko umwari cyangwa w'imyaka 30 barimo guhangana na leta na guverinoma yitwa kifite buri kimwe cyose ariko turabizi neza ni bya bindi ngo nari umugabo ntigihabwa intebe kari agatsiko ntabwo ukayi kumva ko imbaraga ariko Eric n'ubundi icyumweru mbere yaho mbere bari ubwo Biden yaragiye muri ya nama ya G20 ibihugu bikize ku isi mbere yaho gakeya vice premier ministre w'Ububiligi yakiriye umuryango wa Rusesabagina nabo babaganiriza kuri kiriya kintu bigaragara ko vice premier ministre yagombaga kugira icyo abiganirizaho Biden bahuye murabona kubyara ibyo byose mu buryo bwa diplomasi hari byinshi birimo bikorwa usibye ko ari kwa kundi yavuga ngo uteriwe mu gihuru ubundi zibwejuye zikabwejura nibyo ubona buri munsi nta munsi ubusa mu gitondo byo ugasanga igihe cyanditse ku bintu ese igihugu kizabaho gihora kiri kuri defense gihora gisa n'ikisobanura basa n'abisobanura ubona ko hari ibintu batagishoboye hari lobbying bajyaga bakorerwa zitagikorwa izi ngufu bigaragara ko ibyo ari byo byose nubwo bajya bavuga ngo abantu bo muri opposition ngo nta kintu ntabwo baduteye ntaki ariko mu buryo bwa diplomasi biragaragara ko kamemu akazi karimo gukorwa kubera yuko hari ibihugu bitangiye kutwumva bumva akarengana abanyarwanda batavuga rumwe na Kigali bahuye nako bumva batangiye kubona ko muri kiriya gihugu abaturage bafatiweho Kalachnikov kera rero yari afite abantu bamukora izo lobbying ibyo akoze byose ntagire ikivugwa ariko aka kanya barimo baratwakira barakira no muri opposition bakatwumva akaba n'ibihugu bitangiye gutera imbere bikerekana rwose ko bitangiye kumva ikibazo dushyizemo nk'Ubwongereza cyangwa Abanyamerika ibyo birimo biragaragaza akaba nabyo tuvuga ngo
igihe niki banyarwanda banyarwanda kazi abantu bashiruka ubwoba mu gihugu urimo mu karere urimo niba ufite iyo chance cyangwa opportunity yo kuba wavugana n'ubuyobozi bwaho mugomba kubikora kubera yuko umuntu duhanganye nawe birasaba ingufu za diplomasi kugira ngo gabubeshi bwiwe dushobore kubita inshuro kandi kuko bitangiye kwigaragaza nibyo bakubwiye ngo buriya Koffi Olomide niwe waririmbye indirimbo aho bavuga ngo ikinyuma gifata isansere kikagirayo kare bakagishima rwose ariko y'ukuri ukuri ko ngo gufata escalier kukigendera buhoro buhoro ariko y'ukuri gutungutse ikinyuma kikubita hasi Kagame na FPR babeshye rubanda bica rubanda batinyagaza rubanda barangiza bagashaka ba lobbyists baba bibafashamo ariko kakanya ukuri kw'ibintu kwagiye hagaragara aribyo bajya bavuga ngo ukuri yo gutunguta ikinyoma kikubita hasi urabona ko mu gatsiko bo barimo baratagarana impande n'impande baba bisobanura mu mpande zose z'ibibazo by'igihugu nta bisubizo batanga ubona ko buriya ubeshya cyane kazajyo nawe ugatangira kwibeshya Eric oya ibyo uzuzaga nibyo nyabyo kuko ntekereza ibyo wacu nagahuma mu mwaka cyane kano gatsiko ariko hari ikintu kimwe na kimwe rimwe na rimwe kijya kibabaza yabantu yo birengagiza nk'amagambo baravuzwe n'umukuru w'igihugu cy'urugo ajya kuvuga ngo igihugu ko yagisanze niko azagisiga kumva umukuru w'igihugu yumva ko ashaka kuguma ku buyobozi kurenda igihapfiriye ni ibintu by'agahumamunwa ni n'umwaku wagwiriye igihugu cy'u Rwanda kubera iki impamvu ibyo mbivuze kuba bino bintu byose bigenda bigaruka ku gihugu cy'u Rwanda bihugu nk'ibyo Ubwongereza Amerika biba ibinyamakuru nka bikomeye biba birimo gucana ku gihugu cy'u Rwanda si ukuvuga ngo ibinyamakuru biba byapfuye kwandika kuko ni ibinyamakuru nabyo tuba tuzi ko bikomeye bikorera cyane cyane mu kwaha kwa guverinoma ibyo ni ibintu biba bizwi ku gihugu cy'u Rwanda gishobora kwiterura kigatangira gupinga kiriya kinyamakuru ibyo biba byanditse ntabwo bujya baba bagiye guhangana n'ikinyamakuru baba bagiye guhangana n'igihugu cya kinyamakuru kiba cyandikiwemo kuko cyanaga ikinyamakuru kizabyuka ejo nejo ubundi ngo ugiye ugiye inkuru yayo yose cyandike byibuze badafite nka 80% ya support ya guverinoma ibyo abanyarwanda ntibakajya bagumisha kubeshwa n'igihe cyangwa n'imizindaro ya Kigali biriya binyamakuru n'ibinyamakuru bikomeye nk'uko n'urugero reka ndatubanyarwanda kugira byumve neza bamwe bashyigikiye guverinoma y'u Rwanda nk'uko tumuzi neza ko igihe kitakwandika inkuru kitahawe na guverinoma y'u Rwanda ni kimwe mu nari binyamakuru birimo kwana na batangiye babwira ko ari message ikomeye nuko bino binyamakuru nabyo kenshi na kenshi ari ibinyamakuru biba bikomeye biba bikorana na leta bya hafi bitapfa guhangara leta yindi bazi ko iyo leta iri mu kuri ahubwo nuko bazi ko iyo leta imaze kurambirana iyo guverinoma imaze gukora byinshi bibi kandi noneho bakabona ko igihe kigeze yo kwambika ubusa iyo leta nibyo mu kuba kuri leta ariko none bayambika ubusa ni bwa buyobozi bubi abanyarwanda bagize cyangwa umuyobozi mubi bahagize kuko niyo Kagame ajya kuvuga ngo ni umuperezida nyawe umuperezida ucisha mukuri umuperezida utubakiye ku kinyoma manda ze yari yarahawe n'itegeko nshinga atarajya kurihindura aba yaravuyeho neza nawe akavaho nk'umuntu wemye w'umugabo ariko ubu ngubu ikizagutangaza iwe yifuza ko igihugu cy'u Rwanda cyazongera kikamenekamo amaraso nk'ayamenetsemo kandi we ibyo si ukuvuga ngo ninjye urimo kubivuga we yarabibyivugiye kubu ari umuntu yaba atekereza yumva ko ari umuyobozi uhagarariye miliyoni zingahe agaragara mu bantu akavuga ijambo nk'iryo ahubwo
uri umunyarwanda ushyira mu kuri ufite aho unjya cyangwa ufite ubugiho umurwa wabikora hakiri kare amazi atararenga inyuma ariko kuri we ntekeza kuko amazi yarenze inkombe wa murongo utukura yakunze kuririmba nawe ntekeza ko yawurenze pe yarawurenze ibyo niko kuri kurimo ariko inziko byose biratinda ariko bikagerwaho ibyo tutashoboye gukora mu myaka icumi yashize ntekereza ko mu myaka ibiri itatu cyangwa itanu iri imbere tuzaba tubigezeho naho ibyo byo kwibwa ngo azahungeta turabizi koko abafite ibyitso byinshi mu bihugu bitandukanye ariko uburyo cya akora strategy imwe natwe tugenda dufungura amaso dukora ebyiri uburyo atera intambwe ebyiri dutera eshatu ibyo bicara wenda icyo azaturusha ni ukwica ariko gutanga ukuri ntazakuturusha kuko tuzi ko we nta kuri na gutagira n'abamushyigikiye babe bazi ko bashyigikiye umwanzi w'amahoro umwanzi w'ibyishimo umwanzi w'umudendezo w'abanyarwanda aha hariho hose bajye bicara babizi ari nayo mpamvu tutazahima kuvuga ko Rusesa bagina azahagama kare ya gatsiko ibyo byo bicare babizi bamushinza bagira ute ariko bazamenye ko aho bamushyize ahari hariya ashobora kuvamo gusohokamo bahita binjiramo mu buryo bwihuse cyane kandi ibyo ngibyo iyo tubivuga bravo ati n'abari hanze no opposition ni ibiki nge simvuga nka opposition ndavuga nk'umunyarwanda unenga ibitagenda neza ndavuga nk'umunyarwanda uzira kubona abandi barenganya abandi bitewe n'icyo bari cyo cyangwa n'icyo bishingikirije cyangwa n'urwango ubatse mu bantu bavuga ati nitukorewe iki n'iki abandi bavuga kuko twarangiye kubakamo ubwoko tugomba kurenga iyo sije iyo topike y'abanyarwanda yo kumva ko twubatswe mw'ubwoba cyangwa se twahungizwe iyo tugomba kubyikuramo tugahangana n'umwanzi kandi igihe cyose banyarwanda ngombwa kubabwira umwanzi wacu si uwundi umwanzi wacu ni kari agatsiko k'amabandi kari agatsiko gatoya si n'abantu benshi kadukangisha intwaro wagira ngo aho kaguriye izo ntwaro wagira ngo uruganda rwazicuze zarangiyeyo kandi tuzi ko neza turi abanyarwanda kwemeye kuvuga ukuri no gushyira hamwe ntacyatunanira ariko kugira ngo dutange umuyoboro nyawo tuzigere duhema kuvuga ukuri niba ukuri ariko konyine guca mu ziko ntigushye niko tugomba kugeza imbere y'abanyarwanda murakoze Franco murakoze Eric nkaba ngira ngo tujye kuri ingingo ya kabiri aho turaza kuba dusesengura ku ruzinduko rwa Felix Tshisekedi waje gusura mugenzi w'u Rwanda Paul Kagame ariko mu by'ukuri urugendo tukaba twibaza tuti reba igihe ibirunga byarukiye nta muntu wigeze bita kuri bariya abaturage bo ku Gisenyi muri Rubavu bararirwa ntambi bamwe barasenyewe byumvikana ko byabateje ibibazo nta mfashanyo twigeze tubona mu buryo bw'igihugu ngo tubone ko habayeho gutekereza kuri abaturage ariko ejo bundi Kagame agira gutya abona Museveni apfunditse amasezerano n'uyu Felix wa Congo kubera ko igihugu cya Uganda cyiyemeje kuzubaka ibirometero 250 bya kaburimbo mu gihugu cya Congo ahantu hatatu hanyuranye aho igihugu cya Uganda kizubaka umuhanda uva Kasindi ugiye za Beni bakubaka undi muhanda uzava Ibunagana ujya Igoma n'undi uzava za Rutshuru ujya za Butembo akaba ari proje ndende cyane Uganda bwiyemeje kubaka muri kiriya gihugu kugira ngo barusheho gukora ubucuruzi bworoshye ariko mu by'ukuri turabizi yuko biri no muri ya gahunda yo kwishyura ibyo bangije muri cya gihe
Urwanda na Uganda byarwaniraga Kisangani bateye ibibombe byinshi cyane ku buryo basenya amazu y'abantu bica abantu kuko umujyi wa Kisangani umujyi munini cyane kurwaniramo utera bya bombe bingana kuriya birumvikana byasenye imitungo ya rubanda ariko ukabona ko igihugu cya Uganda cyo kigeze kure kinegosiya cyangwa cyumvikana mu buryo bwo kwishyura n'igihugu cya Congo aho meruka bari barimo baca za miliyari abandi babaha za miliyoni magana ariko ukabona ko Ubugande bwo bwatangiye kwishyura niba bagiye kubaka iriya mihanda y'ibirometero 50 biri muri gahunda kugira ngo bahabe ikintu cya reparation ikintu cyo gusana umubano wishwe na ziriya ntambara zabaye muri Congo. Ejo bundi tukaba twarabonye Museveni na Felix batangiza umushinga n'amakamyo menshi cyane bigaragara ko umushinga wo waratangijwe ari naho bavuze ko igihugu cya Uganda kigiye kubaka n'ikigo cya gisirikare gikomeye cyane muri biriya bice bya za Ituri na Beni byerekana ko bakeneye kuzaprotesha cyangwa kuzacungira umutekano bariya bazaba barimo bakora iriya mihanda kuko ni site eshatu zitandukanye kandi ibirometero birebire cyane bitabamo umutekano bigaragaza ko ingabo za Uganda zaba ari nyinshi muri kariya gace ariyo mpamvu bashaka kubaka ikigo cya gisirikare bimwe bita ngo ni barracks kugira ngo aricyo kizagicunga n'umutekano barimo kubaka iyo mihanda. Mugabo mwarumvishije ko rero n'igihugu cya Kenya kigiye kohereza abasirikare benshi cyane muri kiriya gihugu muri Kivu y'Amajyaruguru aho hari n'amabanki menshi agiye kwimukira mu mijyi imwe n'imwe ya Congo ubona ko aya masezerano ariyo yatumye Kagame hamagara Felix nawe ngo bahurire hariya igisenyi nibucya nawe yambuke agiye Goma ngo ariko bitwaje ngo baje kureba ibyo ikirunga cya Nyiragongo cyasenye cyangije ariko mu by'ukuri nta bisubizo twari twiteguye perezida urubuze kujya hariya abwira abaturage ati basenyere tuzabubakira tugiye kubafasha sigiye runaka ibyo abaturage ntabyo babonye baragiye gusabanyura hariya barifotoza ariko ikibazo barangije ngo basinye amasezerano ngo yo gucukura amabuye yo gucuruzanya amabuye bikwereka ko n'utuntu bapfundapfundanye kugira ngo yivane mu isoni kubera amasezerano amaze iminsi arimo kuba hagati ya Felix na Uganda hagati ya Uganda n'u Burundi hagati ya Congo na Kenya urabona ko bamaze iminsi basinyana amasezerano akomeye cyane kandi ateza ubuhahirane imbere ukabona ko ari mwiyo kadre nayibonyemo ko na Kagame mu by'ukuri kariya kashuro wapu yakoze ari ukugira ngo nawe yivane mu isoni z'uko yifungiranye bakaba basigaye abantu bagirana za agreement cyangwa amadiru y'ubucuruzi birengagije igihugu cy'u Rwanda ubona ko ni ikibazo gikomeye cyane kuko nta handi hantu ubona hasigaye rwose u Rwanda rukora business noneho kavuga uti ibi bintu mu buryo bwa geopolitike bya Kagame kwifungirana mu gihugu kangana kuriya yarangiza akicisha rubanda inzara ariko ukabona ko aba bahumye mu maso ibintu byo kubona kunza abaturage bahari igisenyi bari biteze kubona imfashanyo ariko iryo jambo ntabaryumvishije nta n'abababonye mu by'ukuri bikwereka ko we n'utunemo guhambiranya kugira ngo nawe yerekane ko gahunda zirimo zikorwa mu karere zirimo ariko mu by'ukuri biragaragara ko diplomasi y'igihugu cy'u Rwanda mu karere yareshuwe kandi ibintu byigaragaza cyane ko yayoboye uriya muryango wa Afurika y'Iburasirazuba imyaka ibiri yose nta nama n'imwe yashoboye guterana bikwereka ko yarangije gusenya uriya muryango ahubwo akarenga yagira ikibazo n'Ubugande akirukanka akigira muri SADC kwa Alfonso akamumanukira akigira kwa Lorenzo hariya Murangura
akabari bajya kujyana ikibazo cya Uganda mu byukuri kandi hari umuryango bahuriyemo bakagombye kuba barabikemuriyemo ibikwereka ko atinya ukuri abatinya kubera yavuga ati ibibazo bya nyina Uganda ntabwo nabikemura hari Magufuri cyangwa hari Uhuru Kenyatta aba baranzi amanyanga yanjye yose barayazi reka nirukanke ngiye muri Sadeke ngiye kwa Lorenzo Murangura ariho tureba ko wenda twagira ibyo tugari ariko mu byukuri mwabonye ko byose byanze none rike wowe urugendo rwa Kagame rutatanze n'umusaruro kubera ko abaturage bari biteze ko wenda baravanamo n'ubufasha n'iki ariko mu byukuri mu byo bavuze ntabyo twabonye babonye ko ari ukwifotoza gusa kugira ngo bivane mu isoni yerekane ko nawe ari muri gahunda zo mu karere zirimo gusinyana amasezerano amwe n'amwe n'igihugu cya Congo wewe wabibonye gute muvandimwe njyewe uburyo kinabubonyemo harimo umukino wundi bakinye hariya udafite inyungu na ntoya ku gihugu cy'u Rwanda ahubwo harimo indi strategy yo gushaka kwiba cyangwa guhungeta SADC ndekereza ibyo ntekereza cyangwa ne imbandimo kubona mu indi ndererwamo nuko urugendo rwa Kagame hariya kuvuga ngo yasinye amasezerano y'ikintu runaka ntekereza ko ari nka kakantu biba nyine by'udupfukamunwa barimo gushyira ku bantu babo bati mupfuke iminwa nimuvuge nibyo bakoze hariya cyangwa se gufunga agatambara abantu mu maso ntekereza ko Kagame na Gisegeti diri yabahuje hariya ari diri yo kugira ngo ingabo za Kagame zice mu ngabo za Gisegeti nk'ingabo za SADC zigunga kwezwa muri Mozambique iyo niyo strategi yari kuko urabona ko inama ya SADC imaze gufa yafashe umwanzuro muri iki cyumweru gishize ivuga ko nta zindi ngabo zemerewe kuza mu gihugu cya Mozambique usibye cyangwa keretse ingabo zo muri SADC kandi kuko bakaba barangije kubishyira mu bikorwa ubu bakaba bari muri operasiyo yo gutangira gushaka kohereza izo ngabo bakigeza kumenya ati igihugu cya SADC kizagitanga ingabo zingahe ntekereza ko Kagame kuba yarakoze rwa ruzinduko nyuma y'inama y'umwanzuro wo muri SADC wo kuvuga ngo nta ngabo zo mu Rwanda zikenewe mu gihugu cya Mozambique ingabo zikenewemo ni za SADC kandi Kagame akaba azi ko SADC itamwemera cyangwa se atanayirimo akaba ari indi nzira yabonye yo kujya guhendana n'ura perezida wa Congo kugira nyine Kagame ya ntego yo gushaka guhungeta Mozambique cyangwa abanyarwanda batuye mu gihugu cya Mozambique abashe kwigeraho ahubwo turabizi neza ko ibundi ari ibintu byahanuwe ko mu gihe bazakora amakosa akagira izindi ngabo ziza muri Mozambique atari za SADC ari inuza uko ubona Eastern Africa yarangiye kuyica yose na SADC ariko izamera kandi aho muri SADC barabizi namwe ntabwo ari ibintu wenda ngendimo kuvuga kuko wenda ari amagambo kuba kubemera Imana cyangwa kubemera ubuhanuzi bagende bandike muri YouTube barebe ubuhanuzi bwa Ndovu uyu mu namwita pasiteri cyangwa mwita nk'umukira ya ariko banditsemo ijambo Ndovu ni nka aposto bazashyiremo Ndovu bazamubona barebe ku buhanuzi yahanuriye SADC bitewe n'intambara iri muri Mozambique ababwira ati intambara yo muri Mozambique igombwa gukemurwa na SADC ntihagira abandi bantu kandi ibyo bya Kagame byo kunegosiya na news ibyo kuzana ingabo byari bitarabaho nibyo ni ibintu byahanuriwe mu mezi atanu cyangwa anashize njye narabikurikiye ubwo buhanuzi ibyo byo kuvuga ngo habayeho negosiya na Kagame hari hacimo nk'amezi atatu ubwo buhanuzi buhise
abuhanurira Sadeke ababwira ati Sadeke mwitonde ndabona mugiye guhura n'ibyago bihereye muri Mozambique bitewe n'uwo mutwe wa Al-Shabaab umutwe witwaje intwaro ntihagira izindi ngabo ziva hehe na hehe hatari ingabo za Sadeke zije muri icyo kibazo Sadeke yose Tanzania Afrika y'Epfo yabivuze amazina uko ndimo kubivuga ko ibyo bihugu byose bizahura n'ibyago bikomeye kuba ubuhanuzi nk'ubwo bwaraje ibyo byose bikarengwa ko tukabibona Kagame kuri we abazi ko ashaka guhungeta abanyarwanda ariko Sadeke umunsi akamwemerera Kagame akinjiramo no munsi ikitwa ibihugu byose byo muri Sadeke bizahura n'ibyago bikomeye kubuhanuzi bwa Ndovu burabivuga neza ntabwo bavuze Kagame ariko impamvu ngiye muvuga nuko ariwo umuperezida wenyine utari muri Sadeke wemeye gutanga ingabo mu gihugu cya Mozambique kandi ubuhanuzi buvuga ko hagize undi mutwe w'ingabo uza atari ingabo zo muri Sadeke ariko se Eric hari ikintu tujya twibaza uriya umuperezida wa Mozambique ntabwo yaba azi ko Kagame akorana na kiriya cyihebe n'uriya mukuru w'ibyihebe urabona uwo bita Mustafa muri ni uyoboye imitwe y'ibyihebe ya za ISIS muri za Mauritani muri za Sahariri ya ruguru wamubonye ko akorana na Kagame bya hafi kuko cya gihe ubwo bakiraga umwami wa Katari i Kigali wabonye ko mu bantu bari ku kibuga cy'indege bamwakira na Mustafa yari arimo byerekana ko Mustafa aba afite akaboko mwiri ya mitwe yitwaza idini ya Isilamu ari aba ADF cyangwa iriya mitwe batangije muri Mozambique none se wafata umuntu ukorana n'ibyihebe ukajya kumurwanisha ibyihebe ngiye bya bintu nibyo ntashoboye gukurikirana neza kuko Kagame akorana n'umuntu bita Mustafa n'inshuti ye Mustafa niwe ufinansa iriya ISIS muri majyaruguru hariya muri za Mauritania na za no muri za Mali hariya biriya bintu za Chad yo ruguru bariya abantu bagendera ku mahame y'idini rya Islam abo bose Mustafa niwe ufinansa bigaragara ko nta kuntu yaba adafitemo akaboko byo muri Mozambique cyane ko hariyo n'imitungo cyane amazahabu n'ibindi bashobora kuba bakwibayo n'ibiki byose nuko wambwira gute ko ujya kunegosiya Kagame ngo aze kugufasha kurwanya ibyihebe kandi Kagame we ari inshuti akorana n'ikihebe gikuru wumva atari uburyo kugira ngo ahubwo baze kwatsa umuriro noneho kiraka kiboneke ega buriya niko bajya babikora iyo barabikoze muri za Sudani baje kubona kubonye ko ikiraka cye kingabo z'u Rwanda gisa n'ikimo kirangira baragenda bakatsa umuriro kugira ngo bagumye mu karere mwabona no muri zirangabo za hariya muri Congo ziriya za UN ntacyo ziba zikora baraho ngo ariko abaturage bafite ibikoresho byose bafite byose ariko nta musaruro tubibonamo ariko kwinoka ya Mozambique kubona perezida wa Mozambique aza kunegotiatinga cyangwa kukorana dilu na Kagame ngo aze kumufasha kurwanya ibyihebe mu gihe Kagame akorana n'ikihebe gikuru aricyo Mustafa urabona ko ahubwo uriya mu perezida wa Mozambique wagira ngo muri gahunda zo guteza ikibazo cyangwa kugurisha Mozambique kandi bibaye hariya no mu karere kose bya kugerayo bikwereka ko hamwe ibintu byinshi cyane kandi burya Kagame we ashobora gushukisha ibingibi ariko tageti ziwe ziri kure cyane ashaka kuzabyaza umusaruro kandi urayibona ko afitemo uburambe n'ibintu mubona nk'uko iriya mitwe yose yo muri Congo mubona y'abamayimayi n'iki imyinshi ikorera mu kwa Kigali bavana amategeko Kigali yereka muri make nuko wenda hari byinshi umuntu atakagombye guhita asohora uyu mwanya ariko ku bya Kagame no mu gihugu cya Mozambique iho nagatera nzamba kuko ibyo bashaka gukora abantu bakabibona ari nayo mpamvu nka Sadeke kuko Sadeke si igihugu cya Mozambique cyonyine n'ibihugu byinshi kandi ntekereza ko nabo
ibi bijya kuba bari bararangiye kubibona ubuhanuzi barabwumvishe iki ari nawo mpamvu ntekereza ko SADC yangiye ko ingabo z'u Rwanda zakwinjira muri iki gihugu cya Mozambique ariko ikindi mbona kuri ibi rwa rugendo rwa Kagame na perezida wa Congo Eric wo kurikirana Eric ukira aho ngaho wo kunda kurikirana ibyo bintu mu makuru twahawe n'ababikurikiraniraga hafi bavuga ko ubwo abo wa perezida bose bo muri SADC bari bateranye nguriya mugabo wa Mozambique nyasungwa yarasabye ko na Kagame yazaza yazaba ari muri iyo nama noneho ngo bari mu nama aba perezida bamwe bamwe nk'abari ya South Africa nuwa Botswana ndetse nuwa Malawi baramubajije bati wa mugabo we uraza kutubwira ngo Kagame ni igitangaza ngo zagufasha kurwanya abarebeli twaramukubitiye muri Congo iminsi itatu M23 yiwe na Nkunda tukayihondagura ikiruka icyo gitangaza cy'abasirikare afite ni ikihe bibereka ko harimo politike ndende cyane kandi yari yabaciye muri humye mu by'ukuri kubera ko yari yashoboye kwigarurira uriya mu perezida wa Mozambique ariko mu by'ukuri bakaba baravuze ko inama itari yoroshye kuko baramutonganyije cyane amubwiye bati wa mugabo urasuzugura kujya kutuzanira umugabo twakubitiye muri Congo ngo niwe wagize igitangazo uzagufasha kurwanya abarebeli icyo kintu nicyo nagira ngo mentioningeho ube wakirebaho nacyo muri make ibyo nibyo by'ukuri ibyo uvuzaho ni ukuri ko kuba inama yarateranye akaba yasabye ko na perezida w'u Rwanda yayizamo ariko bikarangira batemeye igitekerezo yatanze kuko bamubajije uburyo ki bakwemera ko perezida w'u Rwanda aza mu nama atari muri SADC yewe atari no ku bantu bari ku murongo w'abasabye bateganya kuba bahavuba nubwo yaba yarasabye kuko bashobora bamuha nk'urugero rw'igihugu cy'u Burundi rwasabye bakaba arirwo barimo kwiga ku kibazo cyabo bakaba ari hafi kubaha kuba bajyamo bamo kubabwira ko bamubwiraga ko ibyo bidashoboka kumva ko igihugu kirimo icyo muri Eastern Africa n'ahantu gifite amahamwe gihurira na SADC abashobora kuza mu nama kandi ari inama yari yagenewe abaperezida bo mu bihugu byo muri SADC ubwo icyo kitekerezo cye bahise bakirwanya banamwereka n'ingingo ko kwari nazo utanze abaruguraho uko bivuze niko byagenze kuko nabo bagerageje kumwereka ko izo ngabo z'u Rwanda nyuze ndacyaka Kagame barimo kurata kubwo ubushongore iki mu bikorwa mu bikoresho bamweretse ko batarusha ingabo za SADC ibikoresho cyangwa se experience y'abasirikare ku rugamba ariko Eric ukiri aho ngaho muri ya ntambara ya Kitona Kabarebe yajyanye abasirikare bagera ku 10,000 ariko yagaruye amagana tufatiye ku rugero gusa rw'igihugu cya Zimbabwe cyonyine Kabarebe yajyanye abasirikare bagera ku 10,000 agarukana magana ngahe yonyine bikwereka kandi abasirikare batubwira abataza Zimbabwe barwana nk'abanyamerika indege mu kirere bifaru ari nacyo cyagihe bakabarebe bahungiraga mu gice cya Basavimbi bari bakubiswe na Zimbabwe bikwereka ko mu by'ukuri wa mugani uriya mu perezida wa Mozambique nawe yarahubutse cyane nka mugenzi we nyine Kagame nyine bakora bwa budiru bwabo nyine bwo munsi y'igitanda ariko nkeka ko ibihugu nka South Africa babifitemo inyungu cyane cyane ko niyo gaz icukurwa muri Mozambique nkeka ko yabigurishwa muri za South Africa bafitemo South Africa ifite inyungu nyinshi cyane mu gihugu cya Mozambique ntago bapfa kureka nkeka ko batapfa kureka u Rwanda rupfa kwinjira mu izo ntambara cyane cyane ko tubizi ko baramutse bahageze ahubwo noneho babihindura isupu kugira ngo ikireka kibe kirekire kwani byo nibyo muvandimwe kuba wumva wenda nashaka kugira icyo mvuga mu byo bwimbitse ku bijyanye na perezida wa Mozambique nuko ntekereza ko twazashaka ikiganiro kimbitse kuko ibya Kagame na perezida wa Mozambique ni ibintu birebire
kandi bitakiri mu bwiru bisa nkaho byagiye hanze bitewe n'ibikorwa byagaragaye nyuma y'imibonano itazwi n'igihugu cy'i Preza wa Mozambique yagiye akorera mu gihugu cy'u Rwanda akagenda nk'umunsi ntatindo kuko nk'iwe avuye wenda n'urugi avuye nko muri Mozambique kwa mbere kwa gatatu yabaga yagarutse mu gihugu rwe ngo nta no kurarayo iri nk'izo ngizo ushobora gusanga ubusanga kenshi biri iz'abantu babiri ku giti cyabo ari nabo zifitiye inyungu abantu babiri nta hamwe umuturage w'igihugu yabo witwa mu gihugu cya Mozambique ufite inyungu ugasanga ariyo mpamvu rimwe na rimwe cyane gukomoza ku bantu nk'abo rimwe na rimwe nda umuntu abishyiramo amakenga cyangwa ubushishozi bundi ayo mvuga ati ibyabo n'ibirebire wabivuga ukira bugacya ariko mu by'ukuri icyo navuga ni uko wenda tuzashaka undi munsi tukashaka ubusesenguzi bwimbitse ku bijyanye kuri aba perezida kuko ni byinshi birimo badiringa ku baperezida bombi bari ku gihugu cya Mozambique ibyo byo turabizi kandi n'abantu bashinzwe ibintu bijyanye n'iperereza muri iki gihugu bamaze kubimenya byinshi atari byo wenda abantu bajya ku mugaba ngo batangire bavuge kuko wenda impamvu z'amakuru aba acinga hano abantu bibanateye ayo makuru umuntu bayabonye gute ikindi bityo ugasanga hari abantu bamwe bashobora kubigiramo wenda kubiboneramo ingaruka ariko mu by'ukuri ibyabo ni byinshi kandi bitari byiza ku Banyamuzambike cyangwa ku Banyarwanda cyangwa no ku muri SADC muri rusange ari nayo mpamvu ngiye nashaka kubereka ko urugendo rwa Kagame rwe rwabaye ejo bundi nimwigwe mu rutindaho cyane arimo kugerageza kunegosha kugira ngo abone ko babasikare be babona ibiraka iba Kongo wenda SADC izarubanura mu basikare bayo ikaba yakoreza n'abasikare igihumbi byibuze Kagame azafitemo abasirikare 500 bari mu mwambaro wa Kongo wa SADC cyangwa se kuko nyine wenda ko bafite umwambaro bazaba bakoresha ariko nyine byibaga ingabo za Kongo ariko ingabo 500 ari iz'u Rwanda muri rwa rwego Kagame washaka kuba akamaka kose akazamo kugira ngo aze yicire SADC ibyo bakagombye gukora misiyo zakagombye gukorwa nabo bazikora ko mu buryo bwabo bwa bundi nyine twese nk'abanyarwanda tuzi mu mvugo yo gushaka guhungeta uwo ari we wese ufite amahoro niyo nzira imwe ntekereza ko ari rwo rugendo Kagame yagiriye muri Kongo nta kindi gishya cyangwa gifite akamaro yari yagiyemo nibyo gushaka uburyo ki yahungeta abantu kuko yabonye ko SADC yanze ibitekerezo bye na perezida wa Mozambique we ashaka gukoresha ya mitwe murabizi ko imitwe yagira imitwe myinshi nk'iy'abakame ukubeshya zikubeshya nta kimwe atakora kugira ngo agere ku kintu runaka iwe ku giti cy'afitemo inyungu ari na mpamvu na n'ubu kuba baramwangiye ko ingabo z'u Rwanda zaza mu gihugu cya Mozambique ariyo mpamvu akigerageza kureba abandi bafite inda nini yahaza bitugukwaha kugira ngo babashe gushyira ingabo z'u Rwanda mu ngabo z'igihugu runaka kiri muri SADC babashe kohereza izo ngabo ari nayo mpamvu ntekereza ko byakabaye byiza amakuru nk'ati tutakagombye kujya tuyihererana kuko ayo ni amakuru nzi kandi nize atari ivumbi yo kuba ko Kagame yagiye kunegosha ibijyanye n'ingabo ibyo ni by'ukuri pe si ukuvuga ngo ntabwo twakagombye nakagombye kuvugaho mba nayakuye cyangwa uge mba nayabonye ariko ni amakuru adafite ivumbi abanyarwanda cyangwa abanyagisenyi bamubonye iriya ntibagiye ngo ikintu kizima yari agiye kurebayo yari agiye gushakira nyine ibiraka barabaraka kugira ngo ahungabanye nk'uko yahungabanyije Eastern Africa ari nako azahungabanye ibihugu byo muri SADC nibyo niyo migambi barimo nabyo kwirukamo ariko ntekereza ko ibuye ryagaragaye riba ritakagombye kwica isuka ariyo mpamvu
vuga ko namwe aho muri hose mutakagombye nimwumva nimujya mwumva ibintu mwibe ntukaje mubyiye mujya mugerageza mubivuge aha ku maradiyo atandukanye mubishyire mu binyamakuru bitandukanye yewe niba na ngombwa mubishyire mu ndimi zitandukanye nkanjye nifuzaga ko mbonye umunsi umwe nkabona ikiganiro tukawo twagikora mu rurimi rw'Igiswahili kuko ntekereza ko abenshi bacyumva bo muri SADC no muri Mozambique igice kimwe cyumva urw'Igiswahili cyakene nk'aho harimo kubera irami Rwanda abantu baho bakoresha Igiswahili ubwo rero ntekereza ko byakabaye byiza ko tugerageza gutangatanga mu buryo bwose bushoboka kugira ngo uriya mwanzi w'amahoro atazagomeza guhungeta nk'uko yahungese abanyarwanda gahungeta Eastern Africa tutamubona atangiye no guhungeta SADC ibyo byaba ari ibintu bibi kandi ibintu byagira ingaruka ku banyarwanda n'abatuye ibihugu bya Afurika ibyo ni ibintu twakagombye kurwanya hakiri kare icyo nicyo kintu numvaga ko cyakabaye cyiza abanyarwanda bajye bicara bamenye ko ibyo batekereza ko bakora saba bakora mu nyungu zabo ababikora mu nyungu ze ku giti cye kandi mu nyungu zo zidafite akamaro ku bantu bakunda amahoro ubwo rero ntekereza ko buri munyarwanda hari cyangwa abumva ururimi rw'ikinyarwanda bajye bamenya aho umuperezida bavuga ko ari uwabo aho abaganisha ibintu uko ateye abatamuze n'abatarashatse kumumenya ariko nuko ateye nta kindi ashaka no guhungeta SADC kuko ibindi bihugu bya Eastern Africa yarangiye kubihungeta urakoze murakoze Eric kw'ibyo bisobanuro tukaba tujye gufata ku ngingo ya nyuma tutari butindeho ingingo ikomeje guteza ikibazo mu gihugu cy'u Rwanda abantu bakomeje kuburirwa irengero ejo bundi twabonye inkuru yishimutwa cyangwa iburirwa irengero ry'umuntu witwa Joseph Harerimana n'umusore wari washatse gusubiramo indirimbo za Kizito yatangiye demarche zo gusaba uburenganzira umuryango ariko bidateye kabiri uyu muhungu akaba yaraburiye ibirengero ibintu byo kumya gushimuta abantu ni ikibazo gikomeje kugenda gifata indi ntera ikintu cyo kugenda bashimuta abahanzi turayibona ko n'uriya mwana uriya musore Bahati nawe na n'uyu munsi banone ameza ari irenze ntabwo tuzi irengero ryiwe ariko uyu we Joseph Harerimana twabonye wagumya gushyira mu majwi umuntu bita Edouard Mubaraka ngo yaba ari we wamutungiye agatoki cyangwa wamushesa cyangwa wamutanze bamwe bakajyana kure bakavuga bati nakarasira kumira nabi kwiwe bimwe yatubwira ko atinya kwenda bamuhaye n'utuzi ibintu nk'ibyo ati nawe yaba bifitemo uruhare ko abinjiramo yigira manager babo ariko mu by'ukuri ashaka kubamenya ibyo baba mu n'ibyo bakora iki kintu babonye Edouard Mubaraka bihakanagira gutari ku mu by'ukuri mu bantu basanzwe bamuzi bavuga ko ari umuntu ukunda gutanga abantu donc wiyegereza abantu ariko ashaka kubamenya none akabatanga nyine mu buryo bw'ubwenge nyine urabyumva abantu bakunze kumuvuga ibintu byinshi cyane iki kibazo cy'uno muhungu Joseph Harerimana wari ugiye gusubiramo indirimbo za Kizito yaba azizwa gusubiramo indirimbo za Kizito kuko nabitekewe navuga nti nimba indirimbo za Kizito mu Rwanda zitacurangwa ninde munyarwanda bakwemererwa kuzisubiramo icyo kintu nacyo nagitekereje ndavuga nti menya ari ikibazo kizingiye Eric inkuru wa warayikurikiye muvandimwe urakoze reka nakoraho ubusesenguzi ho buke kuri iyo nkuru narayikurikiye ndanayumva mu by'ukuri uriya mwana w'umuhungu ushaka gusubira mu ndirimbo z'umuhanzi nyakwigendera Kizito Mihigo ni nko gusogota abishe Kizito muri make
nko kuzura kizibu ugahamba gatsiko eje nicyo bishatse kuvuga nekeza ko kura mwana yarazi ko ari ibyishimo agiye kongera gutanga mu gihugu cy'u Rwanda ariko asanga bya bindi bajya bavuga ngo urwishe yankarura cyayirimo abishe kizito ntaho bagiye niyo mpamvu ura mwana w'umuhungu yaburiwe iki yaburiwe irengero kandi nekereza ko ari ikintu maze iminsi nimo kwibaza ku bijyanye n'ubutegetsi cyangwa ku gatsiko ku Rwanda ntekereza ko bagira ibihe byo gutanga ibitambo ahari bijyanye no gutanga amaraso y'abantu cyangwa se gutanga umuntu bakamutangamo cyo twita gafara kumutanga mu bitambo bira bakakwica nyine bakagira aho batwara amaraso cyangwa bajyana wenda ingingo zimwe z'umubiri kuko yubonwa mu gihugu cy'u Rwanda abantu bavura cyangwa bakaburirwa irengero cyangwa se ukumva ngo bishwe kwiyahura ntekereza ko bimaze kurenga urugero atari ibintu bisanzwe ntekereza ko abanyarwanda bashaka basenga cyane kuko barugarijwe kano gatsiko kaje kubarangiza ntekereza ko nibadajya ku mavi ngo bapfukame basenge abanyarwanda dufite ibibazo twaratewe duterwa na ba bantu baje bihinduye inama tutazi ko ari ibirura tekereza ko ino leta iriho uburyo kikora sinekereza ko bakora mu buryo bw'abantu bafite umubiri nk'uw'abantu ikiza katari ko bimeze mumbabare kwa mvuze ibyo ariko ku bushishozi naba mfite nasaba n'abandi banyarwanda bose bagakora ubushishozi bakareba kure barebe aho bakandagira uwo munsi cyangwa batekereza ibyo barabona uyu munsi cyangwa baragiye uyu munsi bagerageze barebe ku byahise barebe n'ibizaza kuko u Rwanda nirugomeza gutya mu yindi myaka ibiri tekerezwa ko no ku munsi umwe u Rwanda rushaka kujya rupfusha n'abantu hejuru ya 50 ku mugaragaro ukabona ko nta kibazo biteye leta kuko ntekereza ko na 50 ku munsi na n'ubu bararenga ariko noneho abajya mu binyamakuru icyo gihe nyine 50 bajya bajya mu binyamakuru berekanwe kuko muvandimwe François icyo nshaka kuvuga yubonye zino mpfu zato hato zisigaye ziza ngo umuntu yanditse ngo ariyahura ukabona umuntu agiye mu rukiko bitewe n'uko ibyo bafite ibimenyetso 100% ariko ukabona urukiko rukoze ibintu François nawe ushobora kuvuga ati se uno mucamanza afite ikibazo cyo mu mutwe uno mucamanza se ni muzima ararwaye ukabona urabira kuyobe neza neza ukabona n'ikintu ariko Eric ubucamanza bwa hariya ni ntuza nyine ni kanguru kote none se bavuga ubucamanza gute ko Rwigara yaburanye na leta akayitsinda leta igategeka kwishyura Rwigara agera kuri 1,900,000 n'izindi barangiza ahubwo bakamwica yo kumwishyura wavuga gute ko urukiko rukuru rw'ikirenga rwanzuye ko hariya kwa mirimo hatagomba gukorwaho ariko umupolisi akaza akayisenya uwo mupolisi urumva wabakorera w'ibitegetsi uramwumva urabona ibyo hariya byo ni agatsiko mu by'ukuri igihugu kiyobowe n'agatsiko k'abasirikare kandi koko nibyo uzarebe n'ushinzwe amashuri mu karere ntashobora kugira umwanzuro afata bagomba kubaza uhagarariye ingabo uzarebe n'umuntu ugomba gufata banki amafaranga inguzanyo muri banki y'imishinga runaka igiye gukorwa ntabwo ushobora kubona ayo mafaranga uhagarariye ingabo atabizi nukuvuga ko buri nama zose ziba ari iz'ubuganga uzasanga umusirikare yicaye kuri benshi hari ari iz'uburezi usanga umusirikare na Krishnikov ari we nukuvuga ngo nta mutegetsi mu guverineri ushobora gufata icyemezo uhagarariye ingabo
uhagarariye polisi atabizi bikwereka ko ni igisirikare kiyoboye kiriya gihugu muri makeya abandi bariho gusa by'agakingirizo kugira ngo bigaragare neza ni ukuvuga ngo bubaka sisteme yo kushyira imbere yo kufotura ugashyira hari ukumva ko hari ba guverineri bari bande bari ba minisitiri bande ariko mu by'ukuri ibyo ugiye nko mu ntara ba guverineri nta jambo bagira ijambo riba rifitwe n'uhagarariye ingabo mu karere mwako karere abandi bose nta ibyo gukora barakize ariko bagomba gutegereza icyo uhagarariye ingabo mu karere abivugaho niba ufata imyanzuro bikwereka yuko igihugu muri make cyafashweho bugwate n'agatsiko ka mafia kameze nka bamwe ba Pablo muri Amerika Latine uko byari bimeze mu by'ukuri nyamara bakabikora bishyize cyangwa bigaragaje nk'aho ari igihugu rwose kiri demokratike cya Repubulika rwose bagendera kuri Repubulika ariko mu by'ukuri ni mafia iri inyuma y'ibiriya byose nifata ibyemezo bari abaminisitiri abadepite nta byemezo bafata na bimwe Erike nibyo koko ibyo nakari gaciyemo kuko twa na irimo gusesengura ku bijyanye n'ura umwana w'umuhungu waburiwe nyiro kubwo gushaka gusubiramo indirimbo za nyakwigendera Kizito Mihigo mu by'ukuri ibyo by'u Rwanda wabivuga ukira bugacya kuko bimaze kurenga imbibi bimaze gufata indi ntera ayo mpamvu ngiye cyo mbona nk'abanyarwanda nubwo igihe cyose turirimba gushyira hamwe ariko mu by'ukuri birakwiye ko abanyarwanda bakwicara kamenya uburyo ki bakura igisirikare gukura igisirikare si ibintu byoroshye nta nubwo wagikuraho mu magambo kuba gushaka inzira iyo ariyo yose nyine ishoboka nkuko bavuga ngo uko twafashe igihugu niko tuzagisiga cyangwa inzira twaciyemo namwe muzazica bimworoheye koko nabo babigezeho koko wenda ariko Eric ashobora kuvuga gutyo ariko mu by'ukuri bari abana b'abasirikare ntabwo arabe ntabwo ari bayivana icyo bari muri uniform bari abana ni babyara bacu ni bakuru bacu ni barumuna bacu ni bashiki bacu ahubwo ibyo bavuga ngo azabisiga nkuko yabisanze hari igihe atazabona umwanya Eric hari igihe gatsiko ka buzacya nyamara n'uwo mwanya wo kugira ngo wasenyagure ibyo batekereza batawufite kuko iby'isi rimwe na rimwe hari ukuntu hari ugiye utamenye ntabwo yayigeze abyitegura ko ibintu nka biriya byamubaho niyo mpamvu igihe cyose ngiye mba mpamagarira abanyarwanda aho bari hose kuko ikibabaje cyangwa kinababaza kurushaho reba nkuriya mwana w'umuhungu ubu buriwe irengero iyo ariyo yose kumva ngo umuntu yaburiwe irengero leta ntibe yanatwekana wenda ngo irenze amaso wenda ngo ipfuke bya bitambaro yamenye gupfuka abaturage wenda ngo yerekane ko irimo kumushakisha aho ugasanga yatereye iyo kuko ibizi ko ariyo dushaka ko azashimutwa abanyarwanda bangana gute kugira ngo abandi baca akenge ibyo nibyo tugomba kubanza kwibaza kuko mu gihe tutari twibaza icyo gihe icyo kintu ngo tugishakire igisubizo tugishakire umuti nta munsi n'umwe abantu nka bayidamange nk'uriya mwana washaka gusubira muri ya ndirimbo nka Kizito Mihigo wishwe akishwe rw'agashinyaguro bitazabaho kubwo abanyarwanda bashaka nonese uwo bitari byabaho arimo kubyifuza ngo bimubeho kugira ngo afungure amaso se kuko ibyo ni ibintu tugomba kujya twibaza nkatwe abanyarwanda rimwe na rimwe ntituzategereze impinduka wicaye mu rugo iwawe utegereje ko Amani cyangwa François Mutemungu cyangwa n'abandi bose ko aribo bakora ngo uzajye gukora nyuma kuko ntekereza ko ibyo abantu baba batangiye utabiri mu biresha amaso udashaka kubijyamo ari uko ubona bigiye kurangira ntekereza ko ntacyo uba ukoze kuko urugamba rugiye ari uko abantu bose barufatanyije icyarimwe bakatira gutangirira rimwe kuvuga ngo urugamba ni ukuvuga ngo abanyarwanda dukeneye gufungura amaso uwo bitari byabaho ntategeze ko bimubaho
abanyarwanda bagomba kumenya ko nta buyobozi bwiza bwabaho abaturage batabigizemo uruhare, kandi n'ubuyobozi bubi ntibwabaho abaturage batabugizemo uruhare. Bajye bicara babizi. Niyo mpamvu ngo igihe cyose ngo kubahamagarira kuvuga ko ubuyobozi buriho bubi bw'agatsiko, nitwe twabuhaye intebe no kuba bugeze aho bugeze bakaba butamenya icyiza n'ikibugo, bukaba ibyo byose byose baba bashaka guhutaza. Natwe dufite umwanya mwiza wo kubabwira ko igihe kigeze bakadusubiza ibyacu, igihe kigeze bakamanika amaboko. Naho ibyo bibwira kuduhungeta, nikwiye tuba umwanya wo kugira ngo baduhungete, kuko nta bumwe dufite, nta n'umwe dushyira hamwe. Tura mwana buze ejo n'ejo bundi umuntu akajya mu muhanda akigaragambya, upfuye agapfa. Kuko ndabizi ko mu mpinduka cyangwa mu mpinduramatwara hari benshi babamo ibitambo. Kuko natwe turimo gutanga ibiganiro nk'ibi cyangwa gutanga ubusesenguzi nk'ubu, nuko tuba turi tayari kumva ko uri tayari gutanga ubuzima bwawe. Kandi sinifuza ko umuntu azagenda kundirira cyangwa rireye François Mutemu ngo byamubayeho atarigeze ahaguruka mbere y'igihe ngafatanye nawe, afatanye nanjye, afatanye n'abandi bose nka bakarasira cyangwa ba Rusesabagina, turimo kubona bayara muri prison cyangwa ba Edaman, ugasanga ahubwo ugiye kurira umuntu byarangiye. Kuki abanyarwanda tutakakoze ngo dukorere hamwe ibibaho bitubeho, abasigare ariko impinduka nyine bazigezeho, byibuze dukorere abana bacu cyangwa abuzukuru bacu cyangwa abuzukuruza tubakorere. Kuko ntekereza ko ubuzima turimo bitewe nino leta iriho, ntabwo waburaga umwana wawe kuzabubamo cyangwa umwuzukuru wawe cyangwa umwuzukuruza, ntiwabumuraga. Icyo utaraguha ukunze, ntekereza ko wakagombye kubikemura hakiri kare. Ntayindi nzira, abanyarwanda muze dufatanye dukemure ikibazo cy'u Rwanda. Ntituzategereza abazungu, twebwe abanyarwanda turihagije. Icyo abazungu badukorera bakitukorera ariko babonye ko hari aho tugeze, byibuze nka 80% twabigezeho. Babona ko mu gihe batadufashije ngo tugire ibyo duhindura, nta mwanya tuzabaha mu gihugu cy'u Rwanda cyo kuvuga ngo twabaha wenda kubaka umuhanda runaka. Iki ibi byose babidufasha ari uko babona byibuze 80%, muri make babona ko ibindi bisigaye natwe twanabyikorera. Ntitutegereze abazungu bagiye icyo bahindura. Twebwe abanyarwanda tugomba gukora tugahindura ibitagenda mu gihugu cy'u Rwanda, kuko ibitagenda twe turabizi. Na babandi bafunze amaso bashaka kubona ko byose bigenda neza, nuko tuzi wenda icyo bari cyo cyangwa ibyo babaha kugira ngo babafunge umunwa. Ariko niyo baguha ibya mirenge ugafunga umunwa, abo wabyaye cyangwa abo uzabyara ubuzabarage iki? Kuko ntekereza ko abantu tugomba gushyira mu kuri no gushyira mu gaciro. Kwishimisha uyu munsi ariko uzi ko ibyo urimo kwishimishamo bizakugiraho ingaruka. Tekereza ko nta kwishima kuba kurimo, aribyo abanyarwanda bamwe bari mu katsiko bibwira. Nibyo kuko wenda babone ibyo bifaranga babahundaho kujya bagume bafunga abanyarwanda cyangwa babafunge mu maso, bafunga udutambaro. Ariko mu by'ukuri nawe uyafate nawe uyajya, tuzi ko kuryama ntusinzire bitewe n'iki? No gutatira igihango cy'abanyarwanda no kugurisha abanyarwanda wakagombye kubarenganura. Ibyo bajye bicara babizi, igihe kirageze nk'abanyarwanda kugira ngo tufungure amaso, kuduhungeta babyibagirwe. Mbega baduhungeta, baturusha amaboko se, baturusha ibitekerezo se, izo ntwaro bakangisha
banyarwanda mumenye ku ruganda ruzikora rutarangiye. Hakenewe ubumwe bwacu bwonyine, ubumwe bwacu ubu natwe tukabahungira, tukawungira kandi no tubafata buri wese akatirwa uruciye urukwiye, buri wese agahembwa bitewe n'ibyo yakoze. Murakoze, bashimiye kandi nshimiye na Radio Ubumwe yabashije kuduha umwanya nk'uyu, kandi nshimira na Franco Mutembo. Murakoze cyane. Murakoze Eric, ndabona igihe twe twihaye kirangiye. Banyarwanda Nyarwandakazi, nongera nshimire Eric, nshimire abatekinisiye ku buhanga bw'ibyuma twari badufashije kugira ngo ikiganiro gitambuke. Nk'uko bisanzwe rero, buri munsi mwa muri kumwe na François Mutuyemungu, ibiganiro bya Radio Ubumwe nagahoraho, turi kumwe, turabakunda. Ora
mwe shami na shirutse icho kizini chawe ubu nguwariye kuchusa mwana wanjuza vinyenzi zato na anju embe usunde ndali kusamje.